ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family My family, my first ministry. Turabakunda cyane kandi turabashimiye kubana natwe, turabashimiye kudutega amatwi, tubashimiye subscribe, tubashimiye kuntu mukora share, tubashimiye yuko ibi bintu mwemera bigahindura ubuzima bwanyu. Thank you so much. Comment muduha zitugeraho, gift muduha zitugeraho, gushimira, muri abantu beza bazi gushimira, ndabibashimiye nanjye cyane. Thank you rero so much. N'umugisha kubona ushobora ku koresha impano zawe umuhamagaro ukagira impano ukabona abantu responding positively cyangwa se babyakira n'umugisha umunsi tugiye kuvugana ibintu bitanu bitanu keneye muri soul yawe ibintu bitanu by'ingenzi ibintu bitanu ugomba kugaburira your soul ibintu bitanu ugomba kugarurira ame yawe ibintu bitanu ugomba kugaburira ame ubugingo bwawe ubundi twarabyize hano duhora tubyiga kandi kwiga no gusubiramo twese duhora dukunda dusubiramo utuntu gusubiramo la repetition c'est la mère des sciences ni byiza ko tubisubiramo kandi tukabifata umuntu agizwe na body uyu simbi mureba w'inzobe kuri kamera ariko ndi igikarabuzima busanzwe kamera nyine urumva ko ya ifite ukuntu ingira isimbi uyu ngo yureba ureba ufite amatwi ameze gutya ufite amenyo ameze gutya my body sibyo muremure cyangwa mugufi ndi muremure usubira hasi ibyo ngibyo byo ndabizi abaho barebare bujya hejuru aho ngiye ndi muremure mu kigepo so my body munini umeze ukuntu umeze buri muntu wese agira physique body ukuntu imiterere ye umubiri mu Nyarwanda bivuga neza ngo uriya niwe umubiri we so ibyo ngibyo ni umubiri ukaza kuza igice cya kabiri cy'umuntu uba mu muntu mw'imbere witwa ubugingo witwa soul witwa âme uwo muntu abamo ibitwenge abamo amarira abamo guseka abamo ubushake abamo gusharirirwa abamo byishimo abamo umunezero abamo self control habamo the will habamo ibintu byose utabona hano inyuma ubwo ushobora kwicara gutya ukabona amarira aramanutse amarira abaje physically ukayabona ariko abatanze command iturutse muri soul mu bugingo muri âme y'umuntu hanyuma hakaza kuza undi muntu witwa umwuka the spirit umwuka umwuka rero ni mugari ni habaho umwuka w'Imana habaho n'umwuka wa Satani the spirit spirit yo ni yindi somo isomo rinini cyane ku isi but life is spiritual ubwo rero spirit yo noneho iri hirya gatoya cyangwa se irimo mwimbere ni urubuto rwa rundi niwo muntu ubundi umwuka niwo muntu atari uyu mwuka duhumeka nk'uko uyu mwuka dushobora kuwubura uzamura oxygen ugasohora iki harya basohora iki CO2 ibintu nk'ibyo so uko uzamura umwuka mwiza ugasohora umwuka mubi sinzi niba ariko twabyita niko no mu muntu wundi w'imbere habamo the spirit ushobora guhumeka ushobora gukora ikintu gikoreshejwe n'umwuka w'imana cyangwa n'uwa satani iyo twita imyuka so ni ibiri nuko ifite ukuntu bigenda bikora mu buryo butandukanye umuntu rero ni ibyo bintu bitatu kandi umuntu wese afite ibyo bice bitatu waba utajya gusenga tubitandukanye ngo na bimwe ngo ngiye biriya bintu bajyamo byo mu myuka simbizi ngo biriya sinjya guterekera sinzi mu bapfumu sinzi mu rusengero wibereye aho gusa nta netre ibaho hari ahantu umwuka wawe uri connected byanze bikunze harahari rero kandi ubwo bugingo uwo muntu ubundi hari igihe byita ubugingo byose iyo bifatanye âme na esprit ni wo muntu utagaragara life rero iri spiritual kuruta uko wowe wabitekereza kuko hari kuntu spirit guseka n'umwuka kubabara n'umwuka agahinda n'umwuka
ibintu byose amikora hari igihe biba bisunitswe umuntu ashobora kubwira ijambo ryiza apfuye kwivugira ariko habaho umuntu kubwira ijambo riri mu mwuka rikaza akakubwira ukuntu agukunda ukumva ibintu byose birabomboranye muri wowe hakaba undi muntu kubwira ngo ndakwanga kubera umwuka uri inyuma y'iryo jambo rikaza ndakwanga ye ikabomboranya ibintu byinshi mu buzima bwawe so nagusobanuraga ngo life is spiritual kugira ngo ako kantu ujye ugaha agaciro burya ikintu utazi utemera hariho kuba utemera ikintu ariko kubera utakizi ariko kandi kubera ko urabyirengagiza ni nko kumbwira ngo ndirengagiza ko ndi umunyarwanda simbizi ko ndi umunyarwanda simbizi ko ndi simbi yewe simbizi ko ndi umugore cyangwa ndi umugabo ako kantu haba harimo akantu ko kwirengagiza ariko ukuri ni ukuri ntabwo guhinduka keretse abakwirengagije cyangwa bashatse kukwitirira ikindi kintu cy'ikinyoma so ibi biryo rero ngiye kuvuga bitanu ibi bintu bitanu ukeneye ibi bintu impamvu ndi kubivuga urabikeneye mbere yuko bikenerwa mu rugo aha numva mbonye terme iri nyayo ibi bintu urabikeneye kubyigaburira mbere yuko ubigaburira umuntu mubana mbere yuko biba inkingi y'urugo ari igihe njya mbabwira ngo ibi bintu birakenewe mu rugo kandi mu by'ukuri bikenewe nawe muri wowe bitarimo sibyo ibintu bitanu ngiye kuvugaho urabikeneye mbere y'uko umugabo wawe cyangwa umugore wawe abikenera mbere y'uko urugo rubikeneye ibi bintu urabikeneye sibyo ikintu cya mbere ugomba kumenya yuko ukeneye n'ikintu cyitwa urukundo love cyangwa abajene bakaba bari kunyumva birenze gutanga urukundo tuduzi gukunda igihe ngo uriya mutipe ngo azi gukunda uriya mukobwa azi gukunda ariko nta muntu ushobora gutanga icyo adafite muri make ugomba kwicara ukabanza ukagira urukundo rwo kwikunda urukundo rubabarira byose urukundo rwishimira byose ibyishimo urukundo urikunda mbere yo kuzaza kumbwira ngo urankunda urikunda wawe utikunda ukaza kumbwira ko nkunda urambeshye kuko nta muntu utanga ibyo adafite kwikunda ukabanza ukimenya ukabanza ukisobanukirwa ukabanza ukamenya your body your soul and your spirit ibyo bintu bitatu bigomba kuba bibana iyo bitabana uba utagaranye kandi koko ibyo bice hari igihe biba byaracomokotse spirit yibereye hariya soul yibereye hariya body yibereye hariya niho hahandi umunyarwanda yabyise neza ngo ukagenda uri igishushungwe sibyo mu mwuka nyine baguterekomanda hari umuntu ariko aka kantu muri bukamenye ntabwo tujya tubona abantu bakundana ukaba bati uriya muntu yaramuroze ni gute mumenya ko kuroga bibaho no gukoresha umuntu mu bundi buryo bibaho aho kugahakana ko umuntu ari umwuka umutipe cyangwa bajyaga badusereza turiya muhungu ashobora kugusiga ibintu ukajya wirirwa ku gipangu waba ugiye kumushaka urumva se nawe ngiye kumushaka ari njyewe all it's my spirit aba yafashe noneho nkasigara mukunda kandi atari njyewe ndi kumukundishwa nuko yampaye imiti cyangwa yansize ibiki icyo gihe biba byabereye mu mwuka so navugaga ngo umuntu ufite urukundo ni umuntu ubona ibintu muri positive way ni umuntu uhumeka umwuka mwiza ni umuntu ushobora kubona ubuzima muri positive way ubwo icyo gihe ndakubwira ngo ufite ikibazo muri identite yawe mu mateka yawe hari igihe wanga ubuzima bwawe wanga amateka yawe wanga ibyo wanyuzemo wanga ababyeyi uvuka wanga igihugu uvukamo wanga ibintu byose abantu muvukana ibintu byose ukaba wumva urabyanze so icyo gihe nta rukundo uba ufite you have to check on yourself ndashimira abantu bajya baza kutureba hano akavuga ati simbi nduba ashaka kumfasha guhuza ibintu bindi muri njyewe numva ntagaranye somehow icyo gihe you can't be productive mu rukundo muri relationship ntabwo bishoboka bigusaba rero ko ubanza ukagira urukundo mbere yo kurutanga okay ibi rero urukundo murabizi ni inkingi ikomeye mu rugo ariko ntabwo ushobora gukunda utikunda umuntu wa mbere ugomba kugaburira urukundo ni wowe and then ukaruha mu bana and then ukaruha abantu bose umuntu aho ari rwose akeneye gutanga urukundo kandi urukundo ni ingenzi cyane ikintu cya kabiri kigendana n'urukundo ni ikintu cyitwa care care ni ukumenya gutransmeta
rwa rukundo. It's the proof of love, sibyo? Kuko ki do ki am done nicyo gituma Imana yakunza abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Gutanga rero iyi care, ugomba kubanza ukamenya kwikeharinga, sibyo? Kwiyitaho, kwikunda, ukiyitaho, ukarenga kwikunda, kushobora gukunda ariko you don't care. Rero gukeyaringa ni ukwitaho. Umuntu wa mbere ugomba kubanza kumenya kwitaho ni wowe. Ese my body, are you okay? Kikeyaringa nkisiga neza, nkireba muri miroir, nkibwira ukuntu ndi mwiza, nkikeyaringa, you see, nkikeyaringa ibyiza byanjye nkabishima, ibibi byanjye nkabana nabyo, you see, gora ntuka amano yanjye ngo nitanga wizi, intoki zanjye ngo zimeze ukuntu, ntabwo icyo gihe uba wikeyaringa, nta n'ubwo uba wikunda. Ni ukumenya ngo okay, isi Imana ya hano ntabwo yashyizeho twinshi, hano yashyizeho twinshi, hano yabikoze neza mu buryo bwayo. My skin niyo nziza, umusatsi wanjye ni mwiza. Gukeyaringa no kwiha ibintu byiza, no kwibwira amagambo meza, no kwisobanukirwa, no kumenya ibihe urimo, no kubyishimira. Ubwo icyo gihe iyo mvuze gukeyaringa, if you don't care, kuri wowe wikeyaringe, ntumenye ngo uzatanga ibyuzuye, ukeyaringa nabi. Kenshi dukeyaringa dushaka kuguriza abantu kugira ngo baze kudusubiza. So mu rugo nibyo bitanga rero frustration nyinshi, tukaba frustrated kubera yuko ushaka ko aguha ibyo wamuhaye. Ariko burya gukeyaringa, iyo ukeyaringa bikuvuye ku mutima kandi ari ibintu wiyumvamo, naguvunika. Turavunika kenshi mu rukundo, kuko uravuga uti njye j'investi beaucoup muri uyu muntu ariko wowe nta kintu ansubiza. Urumva ko ntabwo nabikoze bimvuyemo, nabikoze bimvunnye, kuko nta kantu nari natiye, nanjye singafite ko gukeyaringa, noneho ndakamuha kugira ngo nawaze kukansubiza. So icyo gihe ntabwo bikora. Care ni ibintu ugomba kubanza ukimenya, ukamenya how to, ni gute nshobora gukeyaringa to myself. Iyo wamenye gukeyaringa to yourself, kuri njyewe ku bwanjye, icyo gihe ndashobora gukeyaringa no ku wundi muntu, hanyuma nawe nkabikora mu buryohe bwinshi, ntexpectinga ko ari buze kubinsubiza, ari nk'agatirano. Care rero nyinshi dutanga mu rugo nizo tuba twatiye, tukaza kuzambura abo twazihaye, n'umujinya n'amahane n'uburakari n'umubabaro byinshi. So gukeyaringa rero birakenerwa mu rugo cyane, ariko ntabwo ushobora gutanga ibyo udafite, ubanze ubyishakemo. Hanyuma ibi bintu uzajya wumva byanze, uzajye ushaka umuntu muganire. By the way, na therapy na counseling ni umuntu uba uzi kwikeyaringa. Umuntu wemera agatanga, tuzi kugura amatelefone ahenze, tukagura amazu ahenze, tukagira ibintu bihenze, ariko ukumva ko amafaranga ya therapy, amafaranga ya counseling ngo ni menshi cyane. Ni menshi, mosherami, you don't care to yourself. Ugomba kwikeyaringa, ugashaka umuntu akagufasha. Ni nk'akamasaje ko muri soul na spirit. Iyo ugiye muri therapy, bien sûr, comme thérapeute uri mu mwuka, ariko ugufashe nawe gukonekta umwuka wawe n'umwuka usanzwe uri connecte nawe. Ni byiza gukonekta aho usanzwe uri connected. Akantu ka gatatu rero gakomeye ukeneye kandi gakenerwa mu rugo. Ibi bintu ndi kubabwira turabikeneye mu rugo, ariko guhora nkubwira ibintu dukeneye kandi nawe utabifite, mon cher ami, ubundi biba bibi. Akantu ka gatatu ni akantu kitwa appreciation. Ku appreciatinga rero, Abanyarwanda rwose twebwe twamenye indimi z'amahanga nta kibazo, abatabifite turabibasobanurira, nta mpamvu icyo narakibiseguyeho, kandi mwese mwarakimbabariye ko tuzajya tuvanga indimi hano. Ntabwo njyewe ari ikigo gishinzwe umuco n'ururimi, niyo mpamvu njya mvangavanga. Cyo nkeneye ko wumva mu rurimi nzabivuga mu byose, nishaka nzane igiswahili cyangwa ikibangladesh. Appreciation rero ni ukwapresia umuntu, uva ko nanakigize n'ikinyarwanda, no gushima apresia ubuzima bwawe. Bijyanye love ndio ndabikurikiranya, love igakurikiraho care, igakurikiraho appreciation. Appreciate your life, shima, wishimire ubuzima bwawe, wishimire buri rwego rw'ubuzima bwawe bwose wagezeho, wishimire ibyo uri gucamo, wishimire ibyo ushoboye, wishimire ibyo ufite, wishimira n'ibyo udafite. Hanyuma iyo umaze kumenya aka kantu ko kwapresia ubuzima,
ubuzima ntabwo ari ibintu bya danje, ubuzima si inzu nziza, ubuzima si imodoka nziza, ubuzima si ibintu bihenze, ubuzima ku bwa presia ni ukubwa presia uko bwaje ukishima. Nkunda Bibiliya iravuga ngo nongenda bivuze ngo mwishime, mu bibaho byose muhore mwishima apresia. Noneho iyo wamenye ko apresia bituma wapresia n'umugabo wawe n'umugore wawe ukamushima, ukareba utudetaye sibyo twose tw'ubuzima bwe, ukicara ukavuga ati ariko ni gute Imana yabigenje ngo impuze n'uyu muntu vraiment abe umugabo wanjye in positive way, ari umugore wanjye mu buryo bwiza. Kenshi iyo tubonye ibintu bibi nibwo twicara tukashaka kumodisa cyangwa se kuvuma cyatumye duhura n'abantu tubana. Nyine ukavuga ati umuntu yaje kudindiza ubuzima bwanjye umuntu, ibyo bintu Satani akunda kubituzanira niyo ya spirit nawe mvuga akabidushyirira kuri plateau nyine kubera ko ari byo biba biri mu mutima wacu. Ariko mu buzima busanzwe iyo ugiye kwapresia ureba ibintu byiza by'umuntu ko nta shitani ibaho, shitani ni imwe ni imwe, ni uko ikunda kuza kwishyira mu bantu irakopya. Ariko uramutse ufashe umugabo cyangwa umugore wawe ukavuga ati iyi ngiyi ni appreciation mood ngiye kujyamo, ngiye kwishimira agato na gato na gato na gato na gato nzamuka ngera ku kanini, icyatumye Imana ishyira uyu muntu mu buzima bwanjye, icyatumye duhura umunsi duhura, ibihe byiza twigeze kugirana nkabikurura. Niba ari umuntu ukundwa n'abantu nabyo ukabimukundira ukishimira ko abantu bamukunda, Imana yafashe umuntu nk'uyu imwambura bari abantu bose iramumpa imushyira mu buzima bwanjye. So ni ikintu cyo kwapresia, kwapresia ibyo utunze, kwapresia ibigaragara, kwapresia ibitagaragara. Rero icyo kintu ndi gushaka ngo kigire muri wowe, noneho tubone kuza kugishyira mu rugo, kuko appreciation muri relationship ikora ikintu kinini cyane. Umugabo n'umugore uzi umuntu ugushima di uwo muntu uba wumva wamuguma iruhande, umuntu ugukunda, umuntu ukwapresia, umuntu uvuga uti nkunda ukuntu uvuga, nkunda ukuntu ureba, nkunda ibintu ukora, nkunda biriya bintu ukora, uri umuhanga, ibi bintu ni byiza, umuntu akakwapresia, uri umugore mwiza, ureba neza, uvuga neza, ibintu nk'ibyo bya appreciation, uri umuhanga, biriya bintu ukora ni byiza cyane, uri umubyeyi, nkunda ukuntu urera abana bawe, nkunda ukuntu. Ibyo ni ibintu dukenera bya buri munsi, ariko you can't give what you don't have. Banza ugire appreciation. Noneho uzi iyo ubitekereza uri wenyine nk'apresia ubuzima bwanjye, nk'apresia Hervé, nkareba nyine hari igihe uba wumva uri kubihandura kure cyane ibintu byiza muziranyeho, hari periode bikujya kure pe, simbabeshya, hari periode wumva ibintu byo kwapresia muri we utabifite hafi aha, ariko icyo gihe ujya ahantu ukabikurura nyine ukajya unatira muri matematika ukuntu twajyaga dutira, ukitiza hano ukitiza hariya kugira ngo appreciation ibyo umwapresia bibe byinshi. Iyo ubikora uri wenyine, iyo muri kumwe biba fluent, ushobora kumubwira ati shere nkunda iki ngiki cyawe, nkunda aka kantu rwose nda. Iyo tugiye kuvuga ikintu cyiza tukagira kantu, ariko iyo tugiye kuvuga ikintu kibi ukigira ikintu kiremereye kiri rutura, ako nako ni akadefo. Kubera iki ikintu kibi? Nanjye iki kintu cyawe cyo gutaha utinze, iki kintu cyo kuvuga nabi, kuki utavuga ngo akantu ko kuvuga nabi? Ariko iyo hagiye kuba akantu keza, aka kantu ko gukunda abana akora akazi, aka kantu ko kumenya gukeyaringa ibyo no kumenya ibyo nkunda urabizi. Ariko iyo tugiye kuvuga ibintu bibi nyine tukabiremereza, so iyo ni Satani iragatsindwa n'umwuka mubi tuvanemo. So appreciation ni ikintu gikenewe, ariko uzatanga ruko ufite, jya ahantu uyishakemo cyangwa uzaze muri terapi nabyo nkwigisha ukuntu bapresia ibintu. Kane, space. Aka kantu kararyoshye. Space ni umwihariko, ni umwanya wanjye na njyewe, I like it. Space ni ukuba wiha umwanya ukiha agahe, ukicumukura ku by'isi n'ab'isi n'abantu bose, ukitekerezaho, ukareba muri retroviseur ugasubira mu mateka. Kandi ibi ngibi ni ibintu ukora atari ukujya kwigutara agahinda ngo nabyo, kandi iyo wihaye space umenya ibiri hafi mu mutima wawe. Niba uri muri safe space wicara wenyine ukumva
ibintu biri kuza byinshi ni agahinda, ntabwo ari ngombwa kwihunga, ahubwo urabizana byose ukavugana nabyo, ukavuga ati yehe ngwino sasa agahinda yehe aho mvuka, okay, ibyo uko nashatse, okay, ibyo ntafite, okay, numara nibimara kukubwira ibyo udafite nibibi, wicare muri iyo space ubibwire uti ariko ko mukomeje kumbwira ibyo ntafite, kameme nange nzi ibyo mfite. Aho ni ukuganira n'umuntu wawe w'imbere, ni ukwiganiriza wicaye ahantu wenyine, my friend, ntabwo ugomba guhora uri connected ahantu hose n'umugabo wawe n'umugore wawe, ntukazajya utuma akwima iyi safe space cyangwa wiyima, jya ahantu wiganirize, jya ahantu witekerezeho. Ubwo kuri babandi bakunda Imana bazi no kuganira n'Imana ni mu gusenga, ariko iyo abantu batazi iyi space ndi kuvuga kenshi banasenga nabi, usenga uhuruduka ubwira Imana calm down, banza utuze wumve umutima wawe, ubundi ugiye kubwira iki Imana ko nawe ubwawe utari kuyumva umutima wawe. Nihaza agahinda take time urire, take time useke, take time uvuge. Iyo ndi muri safe space ni byabindi abantu bavuga ngo umuntu aba yasaze, uwakureba yagira ngo wasaze kuko mba ndi muri mood kabisa nanjye, yayindi ya dance, yayindi ya dance. So space ni byiza kuyiha, uzamenya kuyiha umugabo wawe, numenya ukuntu iryoha uzayiha n'umuntu mubana, kubera ko uzamenya ko ari ikintu akeneye mu by'ukuri, kandi mu by'ukuri akeneye. So nta muntu utakeneye space keretse utazi ubwiza bwayo, ariko uzajya uyitanga igihe uzamenya yuko nawe uyikeneye. Ikindi kintu cya nyuma ngiye kurangizaho ni ikintu cyitwa respect, sibyo? Respect ni kwiyubaha, ni kubaha. Nta muntu udakenera, urugo rukenera respect bagenzi, ariko ntago wayitanga respect uti respecting utiyubaha. Banza wowe wiyubahe, wubahe kuryama ibitotsi byawe, wubahe ibyo ushaka n'ibyo ukeneye, ugire boundaries z'ubuzima bwawe, uvuge iti kingiki do's and don't mu buzima bwanjye n'izi. So iyo wamenye kugira respect yawe, kwiyubaha, umenya no kubaha abandi. So ibi rero uko ari bitanu: love, rukundo, care, gukeyaringa, appreciation, space and respect. Ni ibintu dukenera mu rugo, ariko mbere yo kubikenera mu rugo, mbere yo kubitanga, mbere yo kubishaka muri mugenzi wawe, ubyishakemo. Hari igihe rero twiyicarira mama ubunebwe tugira n'ubwa kera, ukumva ibi bintu byose ubishaka mu mugabo wawe, ukumva ibi bintu byose ubishaka mu mugore wawe, babiguha ariko wowe utazi kubyiha. No. Tubanze tubishake, tubanze tubiharanire, kandi iyo wamenye ukuntu bigoye, wirinda no kubisaba umuntu wawe wamushyizeho agatunambwe n'uwamutunaritse cyane. Urukundo it's all about life, kandi biterwa na saison. Kuko uko nikundaga mu myaka yashize ntabwo ariko uyu munsi nikunda, nta nubwo ariko nzikunda mu minsi ita. So buri saison rero ikenera ko tumenya kuyikundamo, tumenya kuyikeyaringamo, tumenya kuapresia, tumenya aka kantu ka space, tumenya respect. Hari igihe ushobora gukora space rega, ntumubwire ngo space ni ukujya Dubai gusa no kujya ahantu ku mazi. Hari n'igihe nkora safe space ndi mu bantu, cyane cyane iyo ndi mu bukwe cyangwa nagiye nko mu kiriyo ahantu hari abantu benshi. Nta muntu uri kumvugisha je voyage, nkahita nisura nkakora safe space mu mutwe wanjye, nkareba ibintu ukuntu bipanze muri njyewe, nkabona ukuntu bipangurutse, nkabona akavuyo kandimo, ndabona nkisura. Mu gihe abandi bari kuvuga amaseremoni yabo hariya, njyewe nkahita nisura nkakora aga safe space kanjye na njyewe, you see. So byaba byiza rero ukaba wabikora uri wenyine, koko wanabigambiriye. Mushobora kuba muri na babiri mwagiye ahantu mukabwirana muti okay, can we give us, dufata agahe, genda hariya ukore space yawe nange nkore space yanjye. So buri muntu wese agire aga safe space, ko ndumva nikumbuye, ndikunda ku buryo njya nikumbura. So rero nawe wikunde ku rwego uzajya wikumbura, isure jya muri bya bintu biri kubomborana bifite akavuyo kenshi. Hari igihe ureba mukumvura atinya ukavuga ati ukongera ukavuga ati reka nshaka umuntu na telefone, halo, tujya kuri WhatsApp, tujya kuri Google, tujya mu bintu byinshi mu rwego rwo kwihunga. But face yourself, ifacing aga safe space kazagenda kaza bigenda bifata umwanya. Nukenera gukora iyo exercise uri kumwe n'umuntu, you call me, uzaze hano unyandikire, ufate gahunda online, ufate appointment, uze nkigishe ukuntu umuntu akora safe space. So tuba turi babiri, you talk like you are alone.
wari wavugana n'umuntu ukumva uri wenyine, ibyo bintu birakenerwa mu buzima. Umuntu muzavugana nta protocole, ukavuga ibintu byose ukuntu ubishaka, umuntu nyine utazagushyira hanze, umuntu utaza bya bintu byose byose byose. Ndabashimira ko ari byo tujya dukora iyo turi hano, ni safe space. Iyo rero wabimenye, wamenyereye agaterapi, wamenyereye umuntu ushobora kuganira, icyo gihe bigufasha n'igihe uzaba uri wenyine kumenya ukuntu uzabitondekanya, utakihunga ngo wirebe uvuge ati karabaye uyu ni njyewe uyu si njyewe. Thank you so much. Ibyo bintu tubiharanire, hanyuma tubishake, tubitange no mu rugo rwacu. Ikaze ku isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 My family, my first ministry.